Angie. Où mes outils? Dans le coin. Ah, c'est mon Dieu. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je suis là. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Angie. Kunzi nzakira. Uzakira. Ako bubure bukuntu meze. Mane zahisa. Musiki mane tiraneza. Twizere. Umvare ka mubwire. Njyawe bimeze kugera ngiye none n'Imana amaze kubona kidakora. Ngiye narasenze nta kintu kimwe nakoze. Naravuze ni Imana nkiriza umukunzi. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Nubwo ngutunguye bwose urabibona ko ncuruza sibyo ntabwo rero nakwemera inzahubwo zanjye kubaza isubizayo mpari mfite inzu yangira ahangaha kandi mfite aho nakura amafaranga kukanye ariko durahumvugira ahangaha humvugira ahangaha inzahubwo zanjye bashobora kuzijyana ariko se ntitwari twumvikanye kuko oya mereza amafaranga ntituzapfa ubusa nuko Imana yashaka Aya, mais c'est un frère, c'est un frère de gosse.
yego ndatangira ku uranyibukije ubwo nanye ndagende ndi kwa ukombonye nkuzanije nta kibazo ahuze ukubonye rega ntago byo ntago byakunda ubu ngubu ntago byakunda ndashaka amafaranga byihutirwa ntago zanza ngo bazijyana nzireba kandi umukanyiro aza kuzuhicisha uvuga ngo urashaka kurwagwa ndashaka amafaranga ndashaka amafaranga yego byo ameze amafaranga rwose ariko si mvandimwe harya mfite inka waretse inka abanyiguhaye ingwate byibura nkabashakisha barampa 700 ikwiri nka 700 bampaga 600 nshaka 700 ariko vise kagacumbagira kuriya ni hehe munindi muntu waguhereza 700 ariko barayampaga kari ni wemera ko ngafata kuri 25 umbwire nkajyane ngira umwana kazi ture nkajyane kuri 25 Uwe ya mubwira kazi ture kuri 25 nkajyane andi nzaza kuyafata ejo kose ejo nabanya kuyihibwa ntabwo nshaka ibintu byo gushaka oya mungire hoya ntabwo gushaka kw'Imana gushaka kw'Imana Imana irashaka kupfa se Imana ihora itumuremba niya hehe kimunje nje bintu basa se nkuzanira amata Je suis là. Ubundi ku nguko kumera neza abandi bameze neza bameze baryo fa jodi ukavugisha fabo mukomeza sibyo hangane nakuvise vise n'amafaranga urayafite ndabizi nasubite ibitoki batemesheje ejo bundi byagiye umuvandimwe wanjye uzi ko amasezerano twagiranye koko amafaranga nari mfite nizira 3,000,000 naguhaye musigaramo 500 dusezerana ko nzajya nyakuzanira buhoro buhoro uko nyabonye nk'umuvandimwe koko nka murumuna wanjye urabona nabigirane muramunda sinoga vise ntabwo ibyo ngibyo rega iyo byajemo amafaranga nawe ukatangira kuzana ibintu by'ubuvandimwe iki byose uzi ubuvandimwe wabutemamo iki gitoki ukajya hatira abana bakakirya rega wawe kuvira utamwikoreye Thomas nubundi wari wabikoze rwose nk'umuvandimwe uri uti mukuru wanjye rwose uzi ukuntu nishimye n'abantu babishimye ariko reka maze nkubwire ikintu kimwe vise uzi ko iyi nzu 3,000,000 urabyumva uzi ko ahandi ushobora kuyigura n'10,000,000 nageramo wari ubizi nubundi wabikoze nk'iyi nzu uri kuzi ko inzu ikomeye uretse ko wowe yishe iyi nzu irakomeye waretse wagize kwihangana mwana wa mama reka nkubwire nge nkubwize uko ibi bintu maze kubirambirwa ariko se faka nkubaze ubu ntihangana nge biragenda bite urubizi uriya mwene mama niwe nsigaranye imbere n'inyuma nta papa nta mama naho ndi muvandimwe wagize kwihangana kw'Imana ari ako se ndihangana kangahe ngewe nge ndihangana kangahe Oh ya buri kandi munsi nta bintu byo kwihanganira mbye mfite ariko nubundi wabigize uyu nsubize inzu yanjye ahubwo nsubize inzu yanjye ndashaka abandi bantu bayigura ntabwo byakunda nubundi wari wabikoze nk'umuvandimwe n'ibihumbi 500 reka by'umuvandimwe simbyanze ariko ntabwo nzicwa n'inzira ngo n'umuvandimwe umuvandimwe se ndagenda murye ndabugereka ku bishyimbo aya vise ndashaka amafaranga rwose ni uyu muvandimwe mfite ubu ni wowe twembi babiri nitwe duhari
Ese ubuntu wanguriza nawe koko? Ariko vise reka twumvikane. Nabashyize muri inzu kugira mwe kwangara. Rwose nuko. Ikibazo cyo mwe mufite mwari mukizi. Turanabikubahira rwose. Bashyira muri inzu kugira ngo yekwangaza abana. None ndebira ndakusaba amafaranga yanjye nkusha kuyamereza. Mbigenze. Ariko se bihindutse gute Toma. Oya, reka twumvikane rero. Ngiye nkubwiza ukuri. Ukuntu gahunda zimeze. Mana wambabariye kandi banamasaha imbabazi mana kugira neza mana wambabariye ukanyiza mana ko ubukene ukabwije ko mumeze kuremba umukunzi wanjye amaze gutakaza ibyiringiro nihanganye rimwe nihanganye kabiri nihanganye gatatu umwaka urashize ntusenga susenga reka nkubwire njye maze kubona ko n'Imana ishobora kuba yaradutereranye ibyo kwanga amasengesho tutunabyihura ihanga nge nakunusha kumbwira ngo nose ndasenga nawe urasenga hari umuntu ushanje gusenga ubuse kameze kuri cyo tuvuge ko Imana abantu basenga se bitabitayeho sefa uragira ngo koko mbigenze nenge uri kunci intege nuko byari nubwo mbona nge binababaje nebirababaje ariko igira kwihangana mu buzima kibaze tufitanye igihango yuko nge no tuzaba yego muzaba Imana ishoboye byose icara wizere Imana Imana niyizi byayo mungereka nkubwire noneho ibi bintu byo guhora ndira amaze no kubirambirwa ubumugabo ushikane iyo nkayo ntayo nshaka nanjye mfite izanjye sibyo yifata nawe ugende uyigurishe umpereze amafaranga kandi bitarenze ejo urumva nane bitarenze ejo rwose ntayibungirane ejo nkabonye umukiriye yego wowe mubwire rwose nibamerere inzoga nihanganira yakoze ariko service yari gutubonye ishyano nakurikiye numvise pe ndikuvuga batarabona murumuna wawe yavuze abavuze urabizi ntabwo ajya subira inyuma nisubonye ukuntu agenda sinatinye gusohoka se ntabwo wabibonye najyaga gusohoka bikanga none rero uko mbyumva kugira ngo ikibazo gikemuke Yesu giye muri bagenzi bawe. Urebe ko ari uwo wabo. Nzi bagenzi bagimbwira nibandi wakwemera kumpa amafaranga gutyo gusa yava hehe n'amafaranga y'iki gihe. None se Yuvina ruri hariya ntabwo wagenda ukamuganyira akagira icyo kumarira koko uyu munyagwa yemwe. Mana wambaruka ngira neza ukanyiza. Ko nzagushima nzaguhimbaza nzagukorera mana nubikora mana nabara ubusefa ubu njye ko nagize kwihangana mwene mama niwe mfite wenyine Angelique niwe nsigaranye imbere n'inyuma nta anti nta anko nta ababyeyi baduteye turi abana batoya ndamurera ugejeje ararwaye ubu nujye kwiheba nge biragenda ngo usubira ntari ikizere gihari cyo kwaza kirahari ikizere cy'ubuzima kuko nge nizera Imana kiragifite kangahe mbabura umbwira kirakizere ni kangahe umuntu umeze kuri umuntu sefa nimba usenga wakizeye Imana ugatuza ko Imana ari ishoboye byose nge nge maze kubona ko Imana nagikora shobora no gusanga Imana yarigire mu kindi gihugu Mana reba mukuru wanjye ninjye asigaranye muri iyi si mana nimusiga nzamusigira nde mana gira imbabazi
ubu se tubigenjeje gute koko bitihise ibintu nibi nibibiri hamagara umuhungu wawe umubwire turebe uko twabigenza aze hano nawe tubimubwire none se mushyire ku isoko mfa noneho kandi ntiyabura inshuti ze nawe agenda akaganyira ayiwe tano kuruta ko twaragenze baragenze ndabona umuntu twasezeranye ikambwira tu 500 asigaye uzaje yampamwe buke buke akabaje gutyo ati urampereza 500 yose ariko vise ntiva mu mikino hamagara umuhungu wawe ngiye niko mbyo niyaza ambwira ati 20 30 amuhamagare muhamagare imana yangize yewe kayewe tujye kwangara ngo tujye kwangara hari ishongore yewe uyu ndiye amagambo ko ari ishongore imana idufashe ntiyabe hari ababyumvise ariko uvandimwe bego uvandimwe wewe gaho mu telefone njye mburi cyo mvuga nuko njye mburi cyo mvuga iyo ubona nsigaranye mwene mama hejuru y'inzenda kutubwiraho ababyeyi baradutaye turaba njye mburi cyo mvuga kurazi njye bicungure n'igishira nanjye tarakira arabwo nzasubira gusenga njye umwanzuro ndawufashe sinzasubira mu rusengero maze so ntajya gusenga fa gaho mu telefone sinzi kizaba Mzee kama mke na mau. Fabri, ego mzee. Ii jizi kibazo, nyalukira muluguze umugiri. Ko? Woyanguye no turabivuga nukize hano sinabona uko bikubwira kuri telefone. Mwana wa, umva mwana wa. Nyarukuze. Ngwino re. Fa. Oh. Lekera hose. Yemwe kabuye. Ndabira mbiwe kora muri zitamba. Isko nakubwire ntaho nabona mbihera mwana wa so wanyavuye hano ngo iso wanyavuye hano yaraturimburiye ho butaka Thomas ngo urashaka amafaranga ye 1500 kandi yose aduhaye umunsi umwe gusa uyu nguye arashakaga kutwangaza mwana wa umuntu atinye kivuge ngo musohokere mu nzu mujye kwangara Urumva iryo jambo? Umuvandimwe. Kumuze nawe uzi kuzi guhamura abantu. Umpamagaye ndi mu nka nzaniruka mvugana ubu ngubu wasanga hari n'umuntu upfuye. Mwana wa, ni birutwa no gupfa. Ari yesuye. Ari ivuze. Ahubwo se ico. Yego mze. Ntabwo ari bo mu nshuti zawe nibura ahantu wagenda ukaguza. Tukagenda. Yee baba ndi bawe umwana wa. Abuze mchechu nawe ugiye kwishinga muzehe. Nase umuntu uhora mu nka amafaranga nyakure yoko. Oya reba uko bigenza nyuri buryo nanjye nyuri bumoso. Reka ngire ikoti. Niko bimeze. Nyuri buryo nyuri bumoso ni nicyo nagwamagarira kurebye. Ari kungu se hano so wanyu umwana wanjye. Kandi uramuzi. Uramuzi nta mikino. Aho pfa kugerageza ukomeza ugendeye. Umva rero mwana wanjye.
Imani mfashe ntihabe hagize ubyumva. Urumva? None rero nawe ntugira ngo so ibyo akubwiye arakwanga mwana wanjye. Kirageza mu nshuti zawe tube duke ariko twegeranye turebe yuko twahonoka uyu munyagwa. Warashaka kunyangaza. Ako mama. Uruzi umusara w'umuri kunkira ukungana. Ntabwo ari umusara. Ntabwo ari umusara wandakakubura. Fabrice ntabwo ari umusara. Ese mbabara umugire mama. Ubuga urabizi uko na muzehe ntakazingira. Nje mora mu matungo yahanga. Nize bumva inshuti zanjye zose nabashumba. Aya mafaranga arava hehe? Erega n'ubundi mwana wa inshuti uyibona mu byago nubwo ari abashumba ariko hari ubwo wenda ntiyabura twapfunda pfunda agapfunda none tubigenze gute none mbigenze nte muri iki ngo nidusohoke ngo tujye kwangara iryo jambo uraryumva abuze mama uyu ni inshuti zawe z'abadambu ugira zadufasha basi zikatuguriza Je ne suis pas là pour que ibaze umusoro ngana nkanjye ndacyaba mu rugo abandi tungana baribana bagiye gushaka ubuzima mu mujyi ndi mu matungo ya data nanze kubasiga hanga kugira ngo ibibazo bitazaba byinshi mu kuvuga ngo hari abana bataye ababyeyi ngo basigana n'ibibazo no mujye nanye ndimo ndavuga ngo reka byibura basi mbafasha ngawe ndeje isani samuze yazananye itura kaminka Nanjye nkavuganire kanyigurishe ndeye ko najya mu mujyi gushaka ubuzima. Murimo murankira mu musaraba wanyu. N'usubunga ubu nge nzagera kuki? None se mwana wanjye ko nta wundi mbona nakwitabaza. Wowe urambira ngo nge gushaka abagore. Abagore burya bagira umunwa. Umunwa w'abagore uwo nabwira niyo yayampa yankwiza umudugudu wose. Ibyo rero mwana wanjye sibyo nkeneye kujya gukwira umudugudu wose. Nyine kudusiga nawe urabona. Uradusigira ndese reka nkubwire mama nawe unyumve pe ntumere nka muzehe muzehe urabizi ko nawe yashyizemo agacupa kumvikana bigora inshuti yonyine ngira niyo umuntu bita mugabo nawe n'umusore nawe w'umunyabibazo nkanjye ahanga niyo yanguriza amafaranga menshi ntiyarenza 200,000 turimo 500,000 umva noneho umva se nibyo 200,000 nayo na amafaranga ubundi bavuga ko nta munyagara w'amafaranga baho mwana wanjye ujye ubimenya urumva nabyo abiguye kandi ujya kubarahera kuri rimwe wumvise ubwo sko nawe reka genda rebe wenda twakuramo n'inka imwe tukagurisha ikibazo nuko avuze ngo nejo gusa ngo nejo ubundi nka twagiye tukagurisha ukaduhayo babonye niyo twakuramo nebyiri tukaziguye ariko ngo ejo ngo azatujugunya hanze mama uzikiri ariyo nkayo nyine tugira hanga ariyo niyo mata niyo fumbire yahanga nayo ngo murashaka kuyigurisha ariko mama muziko ngiye nyamona nkuru ko imana ubukene nabwo butera no gutekereza nabi pe nese murayigurisha tudusigana ni cyanga nakunda kayugurisha ariko tukabaho kuko nubundi yayiduhaye ntabwo iri safari irahari yazaduhaye yindi nuko nguko mbyumva haguru kugende se mwana wanjye haguru kugende iki ni kigeragezo n'icyo muri bibiliya pe aha mpamvu ridahita bizashya
Ese kuno kurakara mwana wanje harya haravuga ngo uyu muntu abuza yiburyo ngo akama yibumoso niho ngeze mwana wanje zaho gukama yibumoso kandi siko bidashoboka cyagenze bite mana ese byabera hangaha ibibera mperehe ngire nti sonya arashaka kudusohora mu nzu ye ni tumuha amafaranga ye byihuse ni 2500 dusigayemo ngo ni tubimuhe kandi ngo bitarenze ejo dore ubiso aragiye sinzi yagiye musaza wawe sinzi yagiye none nagira ngo mubaze hawe uducuti twawe nta hawe waguza n'udufaranga na duke mwana wa tukareba ko twakomeza tukongeranyaho musaza wawe hari wagiye kwaka bibiri ko nawe niyo wabona agahumbi tukegeranya tukarako twakwishyura ayo mafaranga uriya munyagwa tukarako atadusohora mu nzu mama njyewe imirimo ya hane yahejeje mu nzu koko nta n'inshuti nta nawe napfunda umutwe ntuzi ko na bya binde ari udutambaro nta hantu pe mwana wanjye ngubuze twabigenza mbese ngo nguhiriye mu nzu nta dahonda imitwe ngo none ubwo turabigenza dute mama kikamye imbabazi mana y'urukundo ugenderere urugo rwa vise ntitugenderere wa mana komeza mu turimo twawe kandi we gamari gari twaragiye kera ku musoko mbonye Ewe mana mbere igisubizo gira kugenza vana mu maso y'abakobye Thomas ntazatujugunye hanze Thomas yitujugunye hanze yewe wa mana we